nabasuhuje cyane cyane rwose nanone mu byubahiro byanyu ni Serge ubasuhuza. Hari abantu bari bambaje batari ko se iyo trade unosi utubwira byaba byiza ufashe umwanya ukazatwereka uburyo umuntu abikuza muri sisiteme, kubera yuko izi company za online umuntu azijyamo mu by'ukuri wamara kugeramo zimwe na zimwe bakakubwira bati aya mafaranga uzayavanaho, kandi wenda mu kwinjira barakubwiraga bati yishyizemo igishoro cyawe kampani irakungukira inyungu zazo ukazibikuza. Ariko hari aho bigera bakubwira bati urayabikuza ariko ubanje kutuzanira abandi bantu. Rero muri trade unose ntabwo ariko bimeze, kuko inyungu zawe iyo zije tubikuza muri weekendi ayawe ushobora kuyakuraho bitagusabye kubanza kuzana abantu. Oya, igishoro cyawe ubwacyo nicyo kiguhesha inyungu yagera kuri 50% kuzamura akabikurika. Rero nari ngiye kubereka uburyo tubikuza muri company ya Trade Unos. Hari izindi video zabanjirije iyingiyi, hari ibyo nagiye nsobanuramo ku buryo abashaka kumenya ibijyanye na company uko bimeze kwitwungukira mwareba izo video zibanza kuri icano n'ubundi ya Digital Wealth Rwanda. Rwose muraza gusanga bisobanutse, kandi naho mwaba mutumva muraza kumbaza. Kubikuza rero tukanda option ziragaragara hano, tukanda hano handitse withdraw, handitse withdraw tukandaho request, tugakora request akandaho. Noneho nkarindira bikaza, urabona baranyereka amafaranga ari kuri affiliate ariko ngiye ndashaka ari kuri trade trade wallet, no guhanga amafaranga mfiteho na amadolari 96, urumva karenga 50. Bakambwira bati se urashaka kubikuza, kuko tubikuza muri Bitcoin. Ubwo iyi wallet address ya Bitcoin nari narashyizeho ushobora kuba ari niya kera, nayikuraho nkashyiraho niya vuba. Ubwo icyo gihe mpita njya muri konti yanjye ya FTX in exchanger. Muri exchanger rero nkajya nkareba ahantu handitse wallet nkakandaho, namara gukandaho nkamanuka hepfo nibungiye kureba address ya Bitcoin nshobora kwifashisha kugira ngo za Bitcoin nimbikuza ariho ziribuze. Mbibutse yuko kubikuza muri Trade Unos ntabwo akenshi nubwo batubwira ngo bifata amasaha ntibirenze amasaha 24, ariko ngewe nabonye bitarenza n'amasaha 5. Amafaranga yawe wungutse akaba kugezeho. So, ubwo ngiye kureba address ya Bitcoin rero hani muri exchanger ni muri konti yanjye mw'imbere. Akanda hano kuri deposit areba wallet address kugira ngo nyitware hariya ariho haza kuza amafaranga. Iyi niyo konti yanjye ya online, nayita nka konti yanjye mu byuka ni na konti nako, hanyuma nka copy address, namara kuyikopia nkasubira muri konti yanjye ya Trade Unos nkayishyiramo. Namara kuyishyiramo ku copy paste ntago bigoye, hinjizamo ipin yanjye buri muntu wese afite ipin ye, narangiza amount nshaka kubikuza ashyiraho ko nshaka kubikuza 96, arangiza nka submitting your withdrawal request is sent to admin successfully. Akanda hano kuri OK. Yo nkanze kuri OK mu byukuri bambikuje. Hanyuma ubwo nsubiye kuri trade wallet akandaho biragaragara yuko nsigaranyeho balance yanjye ari zero. Ubwo ntegereje yuko amafaranga yanjye ari buze nkayabona kuri exchange, nkayabona nyine muri konti yanjye akaza ahangaha hari Bitcoin, urabona ubu hari zero ariko akaza kuzaho hano. Akiza nshobora no kureba Bitcoin ukuntu ihagaze muri ako kanya, nkamenye niba nayakonvertisa cyangwa se nayahindura muri USDT akaba ari mbanyabitse muri stablecoin, cyangwa se nkaherekera muri Bitcoin igihe mbona ku isoko Bitcoin ubwayo ihagaze neza. Nubwo ngo nshaka kureba uko Bitcoin ibihagaze njya kuri markets. Namara kujya kuri markets, namara kuhagera akanda hano handitse spot,
ubwomba ndimo kureba ama pairs ko byifashe wenda nkahanga ha Bitcoin kuri USDT nshobora gukandaho akaza chat nkareba chat ku nimeze ubyo kuri abona ko ubu nonaha Bitcoin ntabwo ihagaze ntabwo bihagaze neza ubu hano ndimo ndarebera muri time frame y'isaha imwe Bitcoin ntabwo bimeze neza irimiragwa no kuvuga ngo inyungu zanje ari amasaha ashobora kuza kugera bakazimpa wenda zagabanutseho gatoya bivuze ngo ni byiza mbere yuko ubundi ubikuza banza kureba ikintu Bitcoin ihagaze usibye ko company yo itwemerera yuko charges cyangwa utundi tuntu dushobora kubamo itwirengera twebwe kaduha amafaranga yuzuye byo barabidusezeranyije ya kimwe nuko ubikuje yari irimo kuzamuka ntabwo bakurengereza ntabwo wavuga ngo kubera ko Bitcoin yazamutse wabikuje 90 wenda na 6 nka kuriya ngo wenda ngo uvuge ngo baraza kuguha ijana cyangwa 105 oya no mukumanuka rero barabyihanganira bakaza kuguha yuzuye so wone uvuga ngo Bitcoin nubwo ubi ntago bihagaze ariko ubundi mbere yuko umuntu abikuza akwiye kubanza akareba uko Bitcoin ihagaze kugira ngo bitaza kumugira ingaruka byaba byiza ubirebye wabone iri mu murongo mwiza mvuga nuwuhe nkaha iyo nsanga bimeze nkuko izi candlestick atari muri izi candlestick z'umutuku ubona zimeze gutya izi candlestick zifite iri bara rindi iyo biba biri aha ngaha byibura nkabikuza ari kuba mbikoze mu gihe cyiza usibye ko no kuba harimo kuba ubumanuke bw'akanya gatoya ntago nabyemeza neza ko Bitcoin iri bukomeze kumanuka kuko irimo gukora ibyo bita sideways ishobora no gukomeza ikabyinira aha ngaha candlestick nubwo itukura yavaho Bitcoin ikaba donc akaba hazi indi candlestick ya buy soko rikabikomeza kubyinira hariya hagati nabwo byaba nta kibazo cyane ndavuga cyane cyane ku muntu ubikuza ntekereza ko nabantu bari biguriye wenda crypto mu minsi ishize hari ukuntu barimo no kunguka kubera yuko Bitcoin igeze ku 30 sorry ku 41,500 by'idolari kandi mu minsi ishize murabizi yari iri kuri 33 irazamuka ijya kuri 37 so urumva bya byose harimo abantu babyungukiyemo so ubwo rero iyo nabikuje ubundi bigakunda muri iyi company ndimo kubabwira aho mbamo hari message baduha iza hano iyo ibikuza ryagenze neza hari message bampa ariko bayimpa iyo message bayimpa iyo kubikuza byarangiye n'ibindi bi message bigenda biza bitamfitiye bitamfasha muri email harubwo wacamo ibi message byinshi gusa ibikuza ryo nirigenda neza barahita banyoreza message ntabwo yitiza ko kanya imbwira ngo wabikuje neza byagenze neza amafaranga yawe wabikuje angana gutya na gutya ubwo mpita njya kureba muri iyo message nyibonye muri email mpita njya kureba no muri exchange nkareba yuko amafaranga yanjye yaba yagezeho kuri Bitcoin ubwo rero ibikuza ndarikoze rifasha kanya gatoya murabibonye ubwo igikurikiye urebye ndategereje abatarakurikira ibiganiro byabanje nababwira yuko Trade Unos ni company nziza itwungukira buri minsi y'akazi aha ngaha nkanzeho ugenda ureba amafaranga twagiye umuntu agenda ahembwa umunsi ku wundi aturutse ku gishoro cye umunsi ku wundi amafaranga inyungu cyo bita return on investment ariko araza kanabikurika dore nk'ubu mbikuje 96 sibyo murabireba hano nari nabikuje 95 wenda ngiye no kuri page ikurikiraho nabereka hari ikindi gihe nabikuje 100 singiri so niba ikonti imwe yonyine narabikujeho 100 abikuzaho 95 uyu munsi nkaba mbikuje 96 byo kuri iyo company ni nziza company ni nziza yeye nayigiyemo mu kwa gatandatu urumva nta gihe kinini ndamaramo kandi iyo yatangiye mu kwa kane ku itariki 15 hari video yindi nabisobanuyemo neza so abashya rero ni ikaze aha ni ahantu hagufasha kubyaza amafaranga ayandi niba ushora
ukunguka wanakunguka ukabikuza bigakunda nimba njye bikunda nawe byakunda nikaze n'abafite ikindi kibazo ubwo ibyo ari byo byose muzambaze.